nyir'urusoro hari uwarunze. Uwo yamenye mbere yuko ababyeyi banjye bagira igitekerezo cy'uko nzabaho. Ushobora kwibaza uti uwo ni nde? Uwo ni umwami wanjye Yesu. Nitwa Shanice, nubwo ndi umwana muto nkunda Imana, njya nkosa ndetse n'ababyeyi banjye bakampana. Iyo mfukamye ndi gusenga, mpaguruka nishimye ko nababariwe. Nitwa Shakira, Imana iradukunda ukuri. Nk'urubyiruko dukunda kubyirengagiza cyane, tukirengagiza ubuntu twagiriwe. Ubusanzwe nkunda kumva indirimbo, nkunda kuririmba, ntabwo bwakwira n'ubwisha indirimbo. Umunsi umwe ndi mu rugo ntuje, nabonye notification y'indirimbo ya Wave Up yitwa Nyir'urusoro. Natangiye kuyumva, numva ni indirimbo nziza imfashije umutima wanjye. Mpora nsaba Imana yo inzi kuva kera nkiri mu nda ya mama kunsindishiriza aho ngenda nabi. Nyir'urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo isi yanjye yose. Mana ndondora umenye umutima wanjye, ugutira umenye ibyo ntekereza. Nyir'urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo isi yanjye yose. Mana ndondora umenye umutima wanjye, ugutira umenye ibyo ntekereza. Nyir'urusoro ni indirimbo ya korali The Way of Hope ibarizwa ku itorero rya Remera mu ntara y'ivugabutumwa ya Remera. Ikaba yarasohoye iyi ndirimbo kuri volume yabo nimero ya 2 n'ubundi bise Nyir'urusoro. Ucyumva ino ndirimbo ifite ubutumwa bw'inkomezi, kandi ubwo butumwa bukaba buboneka muri Zaburi 139 ku murongo wa 16. Ni indirimbo ikora ku mutima abantu benshi, ndetse abantu benshi bishimira kubera ko ibumvisha ubunyacyaha bwabo, ndetse ikabereka inzira y'uburyo bakiramo icyo cyaha. Hano turi ni muri studio ya Preach Ministry, kandi sindi jyenyine, ndi kumwe n'umuntu mukuru. Reka nababibwire. Njyewe nitwa Livingston Byandaga, nkaba nkunda Imana cyane, kandi nta kindi gituma nyikunda nuko abanje kunkunda, nejejwe no kubana nawe. Mbere yuko dutangira, reka tubanze dusenge. Uwiteka Mana dukunda, soko ubuzima, abana bawe twongeye kugushimira kubw'inzu kawe uduhozaho uko bwije nuko bukeye, izina ryawe rihimbazwe. Muri aka kanya nk'aka turakwiregeje kugira ngo uzubane natwe muri iki kiganiro tugiye gukora. Umwanzi Satani turamwamaganye, turakwinginga kugira ngo uzubane natwe. Reka n'abantu badukurikiranye ubaho umugisha, kandi Mwami turakwinze kugira ngo bakugire umugisha muri aka kanya. Twese dukomeze gukomerezwa muri wowe mu izina ryawe ryera. Amen. Insanganyamatsiko y'uyu munsi rero, nk'uko twahoze tubivuga mbere, twayihaye umutwe uvuga ngo Nyir'urusoro. Reka rero duhe ikaze umubyeyi wacu kugira ngo nawe akomeze atuganiriza kuri iyo nsanganyamatsiko. Umwanya ni uwanyu. Murakoze ne? Murakoze nawe. Reka nshime abadukurikiye muri aka kanya. Tujye kugana kuri insanganyamatsiko ya Nyir'urusoro. Iyi korali Way of Hope, iyo ugiye kureba amagambo ari muri iyi ndirimbo, asa naho yanakora incamake y'izina ryabo. Kuko Way of Hope ubishyize mu Kinyarwanda ni nk'inzira y'ibyiringiro. Iyi si yacu rero iyo ugiye kuyireba, usanga abantu benshi bayituye badafite ibyiringiro, cyane cyane kubera ibintu bigera nko kuri bitatu. Icya mbere, abenshi ntago basobanukiwe neza n'inkomoko yabo, abandi ntago bazi uburyo cyangwa se n'impamvu bari ku isi, ariko n'ikirenze ibyo ugasanga ibyiringiro by'ejo ntabyo bafite kubera ko badafite Imana. Iyi ndirimbo rero Nyir'urusoro, iyo uyumvise hari ukuntu ikuzanira ibyiringiro. Mbere na mbere igaragaza uburyo umuntu Imana yinyujijemo kugira ngo ayihimbe yagize guhishurwa gukomeye cyane, kuko agaragaza inkomoko
akagaragaza ikibazo cya muntu, noneho hakazamo n'ibyiringiro. Nyiri urusoro iyo ubitekereje wenda nk'abantu batoya bashaka kutamenya urusoro ni iki, ariko ndagira ngo urebe urusoro. Urabona iyo umuntu atarava mu nda hari intambwe nyinshi anyuramo cyangwa se ibyiciro anyuramo. Tekereza rero ka kantu gato kameze nk'agaserire kabaye wowe, ako niko uyu muhanzi yabonye, ndetse abikuye mu magambo ya Bibiliya. Ni amagambo Dawudi yanditse muri Zaburi y'139 umurongo wa 16. Zaburi yagize ihishurwa rikomeye cyane, abona uburyo Imana yamukunze, abona uburyo Imana yamwitayeho, noneho ahishurirwa n'aho akomoka. Iyo rero umuntu yasobanukiwe inkomoko ye, akamenya ko Imana yamumenye akiri aho, akiri akantu gato, kugeza igihe n'ababyeyi noneho batangira kumva mu nda hari ikintu kirimo, umama agatangira gutanga amakuru meza yuko atwite, ubona ko uwashoboye kugera aho ngaho nta mwanya bafite wo kuba yakwishyira hejuru, ahubwo usanga igihe cyose acishwa bugufi no kumenya neza yuko Imana imuzi. Kandi iyo urebye Dawudi aya magambo yavuze, usanga ahamanye neza cyane n'amagambo Imana ubwayo yavuze muri Yeremiya, aho yamubwiye ati nakumenye ukiri urusoro, nakumenye ukiri mu nda ya nyoko, ndagutwanya. Iyo rero ugiye gusesengura iyi ndirimbo, usanga aya magambo niyo asa n'ahagaruka, urahamya iby'Imana yavuze ubwayo. Ikibabaje rero ni uko nyuma yo kuturema nyine nk'uko yabigenje, umuntu yaje kuba umunyabyaha. Niyo mpamvu iyi ndirimbo nanone igeraho ikagaragaza uburyo umuntu ari umurwayi kuva mu mutwe kugeza ku bworo bw'ikirenge, nta hantu hazima. Abantu benshi rero bagarukiraho, bakumva ko kubera ko bavutse ari abanyabyaha, kubera ko muri bo nta mbaraga zihari, ibyiringiro bigashira. Niho ngera nkavuga nti rero Way of Hope Imana ikomeze kubakoresha cyane, kuko ugarukiye aho ntiwibuke Emmanuel, Imana turi kumwe, ukareba uburyo Imana yashatse kenshi kubana n'abantu bayo, uhereye n'igihe bari bacumuye. Adamu na Eva bamaze gucumura, Imana yahise gutabara, nubwo bayihunze yo yakomeje kubashaka, kugeza n'igihe ibashakiye umwambaro wo kwambara, ko bumvaga ari ikibazo bafite. Ariko ubushake bw'Imana kubana natwe tububona cyane igihe Imana yatoranye ubwoko bwa Isirayeli, aho yabwiye iti ni mu nyubakire ubuturo bwera nshobore kuba muri mwe. Ubwo buturo bwera rero iyo ubusesenguye usanga bwarabonye umwuzuro muri Kristo ari Emmanuel. Niyo mpamvu mvuga nti iyi ndirimbo ifite ibyiringiro bikomeye cyane, bigaragaza ko Imana yadukunze itaraturema, irangije tumaze no gucumura iradukurikira, ku buryo muri Kristo niho umunyabyaha abonera ibyiringiro. Umuhanzi yakomeje agira ati umbabarire, ko niyo Imana niyo nyine yatubabarira, kuko ni nayo izi ibyaha byacu. Noneho wajya kubisuzuma ugasanga ntabwo yakubabarira none ibyo utazi, kuko ntiwabisaba imbabazi. Niyo mpamvu harimo n'isengesho risaba ngo Imana iturondore, Imana idushakishe. Wenda ushaka kuvuga uti se hari ukora ibyaha atazi? Birashoboka ko ushaka gukora ibyaha ubizi ko ari ibyaha, ariko utazi ubunyabyaha bwabyo. Sinzi ko ayo magambo asobanutse. Hari igihe umuntu akora icyaha azi ngo ni icyaha, ariko atazi ububi bw'icyo cyaha. Bijya bibaho kenshi, ugasanga abantu bakora ibintu ariko batazi ingaruka zabyo. Niyo mpamvu usanga hari abantu benshi bamwe iyo bakoze ibyaha, ari ikibibazo ngiye kubwiriza rimwe muri gereza, nari nakize amahirwe yo gufatwa. Burya hari abantu bamwe bamenya ubunyacyaha bw'icyaha cyabo ariko babonye ingaruka zabyo. Umuntu yamaze gufatwa agatwarwa muri prison, yamaze kugera muri gereza, yatandukanye n'umuryango we, yatandukanye n'abana, umugore watakimubona, nibwo atangira gutekereza, agasobanukirwa ububi bw'icyaha. Ariko noneho ibyo ni ibyoroheje. Utekereje noneho ko abanyabyaha bashobora kuzaribuka by'iteka ryose batakiriye agakiza, niho twagirira ikibazo. Niyo mpamvu iyi ndirimbo igaragaza uburyo twabayeho,
uburyo Imana ituzi idusobanukiwe mbere yuko tunavuka, igakomeza ikanatumenya. None iyo tuyisabye kuturondora ni ukuvuga ngo mbwira ibyanjye, kuko ari igihe tujya twibeshya nk'abantu ugasanga kubera gukora icyaha gitandukanye n'icyanjye ugasanga niwe munyabyaha kurusha njye. Ibyo rero abantu benshi amakosa abantu barayakora, ariko Imana yakweretse ibyawe, aho ngaho nibwo uhungira kwa Emmanuel. Imana turi kumwe, ukamenya urukundo rw'Imana irimo kugushakisha, kandi nta kindi gushakishiriza ni ukugira ngo wikubite hasi maze kubabarire. Iyo rero niyo nzira nakwita ko ari inzira y'ibyiringiro. Murakoze, reka mbe mpiniye aha, ubwo turongera nihagira ikibazo kivuka. Murakoze, turakomeza twemye. Reka nshimire cyane Elder Livingstone ku magambo meza cyane amaze kutugezaho. Burya hari benshi cyane cyane urubyiruko, burya hari igihe bakurikira muzike cyane ugasanga niyo batwaye ariko ntibumve amagambo ari mu ndirimbo. Rero turabashimiye cyane ku bw'aka kanya n'amagambo maze kutugezaho. Imana ibamugisha. Murakoze. Nanjye reka mbonereho kubashima, ndetse nshima n'abaririmbyi bose ba Way of Hope Choir kubw'indirimbo nziza nyinshi kandi zubaka. Nk'umuryango wanjye hari igihe usanga ntazi nikora dushaka kumva, kuko mugira indirimbo nziza kandi zifite ubutumwa bukomeye kandi bufasha abantu bose. Nkangurira n'abadukurikiye muri aka kanya kugira ngo basura urubuga rwa Way of Hope kuri YouTube kugira ngo bumve izo ndirimbo nziza kandi zubaka ubugingo bwabo. Ndabashimira kandi nanone kuba mwafashe umwanya mu kugirana ikiganiro, babwira ko na YouTube ya Preach Ministry nayo igira ibiganiro byiza n'ubutumwa bwiza kabisa bwagufasha mu rugendo, kandi tuzakomeza kugira ibiganiro nk'ibi, tuzakomeza kubagezaho ubutumwa bwinshi. Mbere y'uko rero dutandukana, reka nkusabe tugusabire umugisha ku bw'aya masaha waduhaye kugira ngo tuganire. Twice bugufi, reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, nukuri turagushimye kutuzi, watumenye tukiri mu nda za mama, utumenya tuvuka, uraturera turakura. Dore bamwe turi abagabo, abandi n'abasore, ndetse hari n'abana badukurikiye. Abo bose Nyagasani Mwami Imana, reka mbasabire umugisha kugira ngo uko tuzi kandi usobanukiwe, nukuri n'ibibazo byacu byose ni kubizi. Intege nke zacu ni wowe uzizi, ibyaha byacu ni wowe wabitugaragariza, atari uko ushaka kubiduhanira, ahubwo ari uko ushaka kugira ngo tubyihane nawe utubabarire. Reka rero Mwami Imana tugusabe kugira ngo umuntu wese ukurikirana iki kiganiro umuhe imbaraga yo kwitanga burundu kugira ngo akwishyire mu biganza. Kristo wapfuye kugira ngo dushobore gucungurwa, amaraso ye akamere kugira ngo dushobore kubabarirwa. Ni ukuri uduhe kumwizera kugira ngo dukomereze muri iyi nzira y'ibyiringiro. Tuzi neza yuko Kristo uri hafi kugaruka, igihe utaraza uduhe kwitegura birenzeho uko tubibona muri iki gihe, kugira ngo Nyagasani Mwami mwiza, ubuntu bwawe bushobora gukwirakwiza hirya no hino, kugira ngo ubwo uzaba ugarutse abana bawe bose Nyagasani Data bakurikirana iki kiganiro uzabe kuzabana nawe. Nibyo twusaba mu izina rya Yesu, amen. Amen.